Reka turebere hamwe kuri iki kibazo abantu benshi bakunda kugira cyo gututubikana, cyo kubira mu kwaha, ugasanga umuntu nyine afite icyokere, arabira ibyokere mu kwaha se, ariko tuje kurebera hamwe ese ni iki kintu gishobora gutuma utongera kubira icyo cyokere. Icyo cyokere ushobora gusanga kikubangamiye cyangwa se kibangamiye undi muntu wenda ukubona, ariko nje kukubwira umuti w'ibyo. Ni uko igihe cyose wumva ko uri kubira icyokere cyangwa se uri kwisanga wabize icyokere mu kwaha, umuntu ugasanga akurangiye nka tumwe mu maparufe. Ntabwo naza kukubwira ngo niba ubira icyokere uhita ufata iyi parufe uyitere, icyo cyokere kiragenda cyangwa se urahumura neza. Oya, nje kukubwira ko mbere y'uko ukoresha iyo parufe mbere.